Uziko wajyango nta bwenge ugira. Ninde saba kubwe kujya winjira abantu ugufotora abantu baje muri uru rugo. Akifata hase ko nyifite ubundi uri murimo. Hase uri kugenda. Wimara n'umwuka yagize. Urimo agenzwa n'iki? Imana agenzwa n'iki? Eh. Wundi manda agenzwa n'iki? Eh. Ariko banze ukinisha utaramo. Ntabwo muzi nyine ubundi. Nakubajije uri kugenzwa n'iki hano? Wode kugenzwa. Ntiwakimbwe none uko mwangu. Cyo kureba umugabo wanje. Umugabo wawe. Umugabo wanje nyine. Sikaru kwitsema kugira ngo batambona bosi profesa ngiye kumuhamagara we ni na utanga menshi n'ukuri kw'Imana kwa kavuyo kari hano neza neza ajyana mu isoko hamfatara cyangwa nta yerewe tumbiciye ya mama ujakuko wewe kadairuka kumbaza niba kaze aha suko manga we ninde anakasa uretse ese kuri murakigo nabo tata bitis sawa uretse sako gushaka kwinjira kubambye umuntu niba ari ariko susho kitari kuza neza ara kitari kuza neza jewe se ni wowe ejo wundi ubwo nari ndembe ndabona umva ni wowe rwose ni wowe wanyitaje mind ya uri mina kwa uko nari je ni wowe wafashije ni wowe wundi wafashije ukageza mu rugo narembeye mu nzira ndabona ari wowe ni wowe ni wanze ni wowe ejo bundi nanatsa kazi ha ahubwo nireka nkubaze ugeze hano unyine reka manze ngusobanurire cyagiye hari anyi nkufashe kandi gushaka kazi none narakabonye hano hano unsigaye nitwa general ntago ndeni waje ahubwo ejo zina nyine sanga uri na gahano hano mu kimoteri none se hano wahaje kuva ryari Mamaze n'icyumweru ahubwo tutarajya kure banza wambwira izina ryawe niba ndyibuka izina ryanjye areka ko byarahindutse ahubwo se ubundi na no kukubaza byari byawe ujya uvangirwa mu mutwe kuje hano ubundi uje gukora iki hari kuri umusazi warasaze babuhaye akazi se kujya ubaza abantu baje hano muri kaje gukora niko kazi kanjye rwose winjiye hano nkamwandika kandi wowe barabya umuntu w'agataye gatoya w'imisatsi miremire naza hano ukwiye kugira gute kubanza kumukontrola neza ngo kumukontrola warasaze ahubwo nta n'ubwenge ugira nta soni uyu mwana madagore nkubwira amazina umusazi mu kazi kanjye ko nta bwenge ugira Nako wenda twarahuye nubwo bakwita ngo soso. Urumva wibeshye. Soso rero iyo so yawe. Cyanda hariya. Soso. Ese we uri umusazi. Ngo soso. Ariko uzi yuko nanjye. Iri zina ryawe. Nubwo nari ndimo ndazungera uzi ko mama yavugaga ibintu bimwe nkambonye. Niza mu wa mbere mama. Nubwo ko uri umusazi. Niza mu wa mbere mama ntazi gusoma ariko izina so. Uzi ko uri umusazi wavangiwe. Eh? Kansebeza gakayi kanjye kubona uza kwidirishya. Ahubwo arajya kuremera neza. Neza ubigenze ute? Mera neza ngufotore. Ko wajyango nta bwenge ugira. Ninde saba kubwe kujya winjira abantu ugufotora abantu baje muri uru rugo. Akifata hase ko nyifite ubundi uri murimo. Hase uri kugenda. Wimara n'umwuka yagize. Urimo agenzwa n'iki? Imana agenzwa n'iki? Eh. Wundi manda agenzwa n'iki? Eh. Ariko banze ukinisha utaramo. Ntabwo muzi nyine ubundi. Nakubajije uri kugenzwa n'iki hano? Wode kugenzwa. Ntiwakimbwe none uko mwangu. Cyo kureba umugabo wanje. Umugabo wawe. Umugabo wanje nyine. Hayo. Ko mbona bigutanga. Aho umukoze mu rugo. Ntiyansobanuye niba afite umugore. Ni ngombwa sinda gusobanurira wowe. Waje hano ujya kwaka akazi, waje ujya gusobanurira n'ibyo mu rugo ibyo ari byo byose. Byose agomba kubinsaba kujya menya aho mpera akazi. Aiwe.
nuko akora ufa nuko karakazi baguhaye bakabura urumukozi wa kabiri hano se kwitansobanurira umukozi wa kabiri wa boss wawe urukumva nanjye ujufata ngabo yakumbije ibyo birakureba ncatse na ibyo birakureba ibyo birakureba ubu ngubu ncatse na terura nkatansubiza hanze ndiwa terura usubize hanze terura se nkwita umugabo terura unage hanze Usiko na asa nugira. Usiko titwaye neza mu rugo wararu na havuye wowe bakara. Mama yakazi se. Ngona kwa yakazi. Ngona bose kuko niba nari bose ariko ndi nyoko. Bose yarangwa. Nago yambiye mabuja na sande bose ya. Ereka. Ariko ubundi ubu ngubu tuvugana. Ehe. Mutewe nka gusubiza hanze. Bose nta nanuza na ntane uza siyo yaza mbira ati. Ariko zi. Kuki washubije umuntu hanze? Urabyumva utabikora wabuziki utabikora wabuziki andiwa nibare wumva ushaka amahoro sibyo ukajya wumva ko kukwezi uzajya ubona amafaranga yawe ugomba kunyubaha wabyumvise ugomba kunyubaha kwako n'umusuzugura nabuza umusuzugura za musuzugura simuza reka nicyo kibazo ha mbere Wowe hari cyo mupara n'iki nakazi nimba yaraguha akazi ko kwirirwa uneka abantu yakubwiye ko uzayifata abantu ukabarenza igipangu maze icyumweru ha banza banza akubwiye kwinjira hano n'uburenganzira bwanjye nagaruka ntagare nako ngo bibambire umuryango sutoriya cyangwa se nimba warabeshya amazina yawe ngiye nababwira ko witwe ni wayi bano nuko bakomeza ibyo so ibyo mbwira nk'ibiki ngiye ko abese nanye ndabivuga ene wayi uvuga gahora ariko uvuga gahora se bose sotsa kumva ngo ene wayi wa ibyo bibaye se ubundi wamenye ni ene wayi none kuri murantesha umutwe Yenima ndazi wanje none wajye kubona ikibazo nyine yinjira ariko bose muzabwe ko nitwe ni wacyo Ntabyo nzavuga ariko nabo bakujye nyubaha Genero generali ngiye kubona Sibyo ko genda nta kibazo rwose genda rwose aso genda Ntukankureho nta nubwo yemeye kunkoraho Ariko rwose hanyu waraseke ko mbona Sikaro kwitsema kugira ngo batambona bosi professor ngiye kumuhamagara we ni na utanga menshi n'ukuri kw'Imana kwa kavuye ukari hano neza neza wajyana mu isoko hamfatara cyangwa nta ire tumbiciye Hello. Yes, hello. Ah, meze ute boss wanje? Eh, meze ute niwe. Akazi wampaye kameze neza rwose ariko noneho. Bega kavuyo we. Eh. Cha, nakone nyine wowe gakore neza. Cyangwa ni mu isoko? Wase mbwira situation zo mu rwa meze. Kuno hameze nageze hariya. Kuno byagenze noneho. Nagiye umakazi. Uko kamanuza Noza Raki aravuga ati tinjiye kugwa akazi ufotore nzanira amafoto nibyo nari namubwiye ko ari byo yakora agashaka umuntu ubikora ariko ntagazi ko twari twavuganye ko nanjye naguhaye akazi eh none mu kugenda senze ko nanyuze kugipangu ndimo nda nyine ndi gukora akazi nshinzwe cyo gufata ifoto numbona uwo bitangwa gaye ahera arasohoka ati mfite wacyana Eh, nago narimbize. Uziko ari mwebwe bisambo. Nubu ngo uri muri asimbagurika simbagurika hano bimeze gute. Ntabwo aturi mu biti. Ati boss wanyu unyine yamayero urabizi iyo umuntu agiye gufatwa atahimba nyina ndi mayero. Ntabwo ati boss ndimo ndahiga akazi ahubwo gafite wambwira. Ntabwira arahanga ati ushaka akazi. Tinone se kazi ko kwica wabikora ntabwo ati yewe data we. Tira hanga urayise. Gufata wisha umuntu. Gufata wisha umuntu ikintu yagukorera. Shobora gushiduka wariye burundu. Hadi se koroga wabikwatira kare. Bwati rero bose vanamo kuroga, uvanemo kwica uma kandi kazi. Ati ngiye kugwa akazi hano. Tuwinjiye hano ufoto. Ti wegera umuntu ushaka kumusoma, ati yo niyo mise w'umuhaye. Ivanga buri muri sayo injira mu rugo zamera ngushaka kumusoma. Eh. Bari bazagufunga anyone? Eh. Nase boss. Funga koko. Nakazi nibanjye n'umureta nabisobanura. Ahubwo aho kujya bamfunge bafunga boss. Eh
Eh sasa rero urazi imisoro aguhaye. Nibanga ryanye nawe naraki ntazabimenye. Uza nyuma raporo urumva ahubwo wenda utanindi urabona umuntu ndwaje. Nanjye ubwo nsigaye mpa muri miti gusa kubera kuba mu bitaro. Ora mu bitaro ndabizi ibyo nabigeze kujya ndwaje umuntu. Navuyeyo neza neza imiti yarangeza ahantu kuva icyo gihe nta n'undi muti nari nanywa kubera iyo navanye kwa impumuro y'inzoka zaraye hasi. Ariko nanansetse umva se. Nyine misenge naguhaye yaba raki yaba gaheri nta n'undi muntu ushaka niwe tuzatuvugana gusa nanjye n'umuzamenya ko tuvugana sibyo? Bambwiye ko hari mu rugo ngo gaheri yahageze ngahantu nyine ngo asigaye acururiza abakobwa. Aho magera, magera. Hari uwo yanyeretse ngo ni umukozi. Uwo mukozi sinzi izina rye. Hari n'undi banyeretse uvukana ngo uwo ngo avukana ngo na raki. Bamwita sosa. Ubona murebye nkubita impanga hasi nabonye umukozi mbona na mabuja mbona na hansha mvuga ati se ni gute umukozi aruta mabuja none ndavuga ati none ibi ni ibiki ko najya mitishijemo nakihitira nk'umukozi mva nkubwire nyine ngiye icyo nshaka bose sobe ndamuzi baravuga ahubwo umukozi ntabwo nari mbizi ko yazanye umukozi ndaza kubaza rake ahubwo noneho ngiye icyo nshaka ni ukureba abo bagabo nyine azana n'abakobwa bose uzagenda bafotora nabo wanyereke sibyo ariko iryo banga ryanjye ntuzagire mbwira rake nyine ko naguhaye akazi karekare ujye umureka nyine umukore byakubwiye umushyire amafoto noneho ikindi nagahe ntuzamubwire ko nyine tuvugana ndashaka kumenya abo bagabo binjira mu rugo nyine n'abo bakobwa wenda gahera bari gucuruza ndumva iyi nzu yanjye yarigize amarogi nibyo ndi gushaka ndagira ngo nzazimenye ukuntu nzandimbura umuntu ngiye afite umukozi usuzugura bose yewe we cyane amwanze nkimubona Nakora iki? Ntabwo yarambwiye ngo ni umukozi unamenya akora iki koko hanyuma mbwira amaze kwinjira abantu bangahe nicyo kintu gikeneye kumenya nta mugabo urinjirayo reka reka wowe ntawe ntabo bakobwa ngo ni mabuja n'umukozi turi kumwe hariya nyakubuja se ni nde? Ni uwo nyine soso se? None se ni soso? Ubu byanshanze nanjye none se hari uwo soso hari n'uwo mukozi cyangwa se soso niwe mukozi? Umwe niwe bambwiye ngo ni umukozi. Yego uje kubivangura neza. Nawe yaje mu buryo bwo kunsobanura nkanga ngo mujye unyita mubarire izina kuko kwinjira ku gipangu bisaba kugira bisaba kukwaka ndanagusaka ku buryo kuvuga ati uyu muntu yinjiranye igisasu hano aje kuduturitsa nuko mbese ni ifoto n'izina none mukubaza izina mu bati winjiye hano nkande ngo njye mubaje ngo nyita mabuja wawe ntanagewe nimba nta mugabo urinjira wajya ufatira abo ngabo soso wenda muzi ahubwo umukozi ubwo ndaza kubaza ahubwo aya mafoto wafashe ajya n'abakobwa gusa ni abakobwa gusa ntacyo upfa kuhereka raki gusa ariko ubwo ejo uzampera raporo nzima hinjira umugabo utari gahe ndetse umpamagara sare ubwo turi kumwe ejo nta kibazo kandi raporo ukomeze ubike ibanga nta muntu nshaka kuzamenya ko tuvugana yego byarwaye akazi ubwo bene ni ukubireka sawa boss urakoze sawa turi kumwe